byukuri rero Jean Paul nta nubwo ndi butinde cyane ariko ndagira ngo numvikanishe iki kintu yuko abanyarwanda baharani bahagurukiye kwitangira igihugu ntago barabanyagowa uyu munsi hari intwari nyinshi zagiye zitakaza ubuzima bwazo batatinye biyemeje kwiyambura ubwoba baravuga ati reka tujye imbere tujye guhangana reka tujye imbere tujye gufatanya n'abandi abo bantu barabikoze bamwe barapfa abandi baracyariho mu by'ukuri bakeya uyu munsi rero dufite intwari zimwe zifite ubwoba urugero n'ibi turimo tuvuga hari abakubwira bati uciye nk'amabere ibyo uvuga ntabwo bikwiye ariko nanone dukwiye kuvuga yuko abatubanjije bemeye gutanga ubuzima bwabo kuki uyu munsi tugomba kubireba tukishishikira tukirengagiza mu by'ukuri rero nubwo ibyo byose hariho ikintu cyo kwirengagiza cyangwa se kwibagiza ubutwari bwa generali majoro Gisa Fred Rwigema hari ikintu cy'umuntu yavuga yuko mu by'ukuri kigayitse ku basirikare bagenzi bacu bakuru bacu bakiri mu gisirikare cyangwa se n'abandi bagishobora kuba bafite icyo bavuga birababaje kugeza iyi saha kubona umuryango wa Fred Gisa Rwigema umuryango we ndavuga abana be ndavuga umudamu we ejo bundi twabonye mushiki we yitaba Imana bigaragara ko nta n'ugeza amuherekeza mu by'ukuri ikintu rero kigaragara ko umuntu ari intwari yarangiza mu by'ukuri bikavugwa ko ari intwari ariko abamukomokaho bikagaragara ko nta gaciro bahabwa ni ikintu mu by'ukuri umuntu yagaya kuba ari ukuri barumuna be basigaye ndavuga abasirikare bafite amapeti bafite amagarade hariya ariko bakibagirwa ko mu by'ukuri uwabayoboye wafashe umwanya wo kubajya imbere akapfa bukeye bwaho uyu munsi umuryango utari ukwiye gufatwa kuriya cyangwa ngo ubashe kwibagirana Jean Paul n'abadukurikiye mu minsi yashize twagiye kubona tubona mu binyamakuru ndetse na Leta y'u Rwanda itangaje umwana wa Kagame yuko yashoboye guhabwa inshingano n'inama ya minisitiri ntabwo ari akazi gasanzwe kuko utuzi umuntu ashobora gusaba akazi ahandi ari hose akakabona ariko inama ya minisitiri ifata umwana wa perezida afite ubushobozi afite amafaranga afite imishinga myinshi ariko afata umwana we muna wa minisitiri amushinga inshingano muri RDB bivuge yuko mu by'ukuri ibyo abanyarwanda baharaniye ibyo abanyarwanda bitangiye biragaragarira bakeya mu by'ukuri ibyo bya bintu byabiruga abasirikare ngo matunda yakombere abana ba Rwigema uyu munsi cyangwa umufasha we uyu munsi bagombye kuba nabo nibura bumvikana ishimwe rirakwiye ntibyumvikane ko twashakaga igihugu kugira ngo noneho nikimara kuboneka aho kuzabaho nibura n'imyiturano ku bantu bakitangiye urwego nka ruriya rwa Rwigema ararimo abo bantu rero bagerageje kwitangira igihugu ariko ukajya kubona ukabona ko by'ukuri barasa naho birengagizwa barasa naho bajugunywe urugero narumuha uyu munsi turimo turabona inama z'abaminisitiri zitanga imyanya zitangwa inshingano hirya no hino ku isi mu gihugu ariko nta gushobora kuva umwana wa Kanyarengwe yafashe icyemezo cyo guhunga igihugu araza ajya gufatanya n'inkotanyi ariko uyu munsi ntushobora kumva Leta yatangaje umwana wa Kanyarengwe washoboye gutwa mu gihugu akagenda akajya gufatanya n'inkotanyi aho zari ziri Kanyarengwe byavuye mu nzira birarangira amaze kurangira nuko uyu munsi amateka ye azajya asubirwamo ko yigeze kujya mu mishyikirano ya Arusha ariko uyu munsi nk'intwari nawe witanze kandi mu by'ukuri wagaragaje uruhare mu kugira ngo ibintu nk'ibi ngibi uyu munsi abantu bashobora kugibuka kwibagirana gutya mu by'ukuri no kugaragaza ko bari umunabe cyangwa se abo bafatanyije nabo bose batigeze bahabwa agaciro sabo bonye hari abantu nk'aba Patrick Mazimpaka hari abantu nk'ababizimungu bagerageje kugaragara muri biriya bintu by'imishyikirano barwanira kugira ngo ibintu bihinduke hari abantu nk'ababihozaga ejo bundi baguye muri gereza ya Mbimba nako kandi yaravuye mu Rwanda arimo ashakisha ubuzima kuko ibintu byari byananiranye mu by'ukuri ikintu navuga yuko abanyarwanda b'inkotanyi abanyarwanda bahagurukanye na Fred Rwigema nabo mvuze munsi ndavuga abasirikare n'abasivile yuko mu by'ukuri abasigaye twabaye gito kuko tutarahaye umwanya ukwiye ngo dusigararire abandi ubundi mu muco nyarwanda biravugwa yuko iyo umuntu yitabye Imana igihe aherekejwe hari amagambo yo guherekezanya kwigendera ariko hasigara n'andi avuga ngo umuryango usigaye bazawusigaraho
bazasigara bareba abana basigaye cyangwa bazareba apfaka zini mfugi ariko uyu munsi mfugi zabitangiye igihugu ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi bakavuga ngo tubatahe abo bose babaye ibicibwa nta muntu uvuga nta n'ushobora kugira ikintu nta n'ikintu kigaragara ko mu by'ukuri gishobora guhabwa agaciro ikigaragara gusa nuko inshingano zose zabaye ibyiza byose byabaye ibya nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame ibyiza byose niwe wabizanye gahunda nziza niwe wayizanye igitoki cyeze munsi y'urugo niwe wagitumye gikura inka yarayibyaye mu gitondo niwe watumye ibyara u Rwanda rwarungana kuriya kubera ko ari we wabishatse mu by'ukuri ibyo ni ibigaragaza yuko inkotanyi zafatanyije na Fred Gisa Rwigema zabaye gito nkaba rero ngiye ku giti cyanjye nanjye nk'umwe mu bantu bagize uruhare muri umwe twifuza ko bihinduka mu gihugu cyacu mbabazwa cyane n'agaciro gahabwa abantu bafashe iya mbere bakavuga batereka duhaguruka dutanga ubuzima bwacu kugira ngo ibintu bihinduke mboneho umwanya rero wo gukomeza abayitanze ariko uyu munsi bakaba bamerewe nabi bari mu nzu z'imbohe imiryango yabo ihangayitse mboneho gukomeza ababuza babo ariko bakaba bagerageje kwihangana mu buzima bubabaye mu buzima busharira ariko ngerageza kunenga no kuvuga yuko bakuru bacu bareba biriya bintu bagasubira inyuma bakajya guhemukira abavandimwe cyangwa se abapfakazi cyangwa imfubyi z'abitanze ndavuga yuko abo bantu babikora bagerageza kubangamira abo bantu no kubahemukira ni ibigwari n'abantu bampemuke ndamuke kandi mu by'ukuri uko byagaragaye mu mateka abantu nk'abo iyo bapfuye barazima bwana Jean Paul rero ntabwo ngiye mu magambo menshi ndagira ngo nifatanye n'umuryango wa Fred Gisa Rwigema by'umwihariko umufasha we abana be n'abamukomokaho ndetse n'abanyarwanda benshi bagerageje gutanga ubuzima bwabo kugira ngo ibintu bihinduke ariko uyu munsi bakaba batarabibonye uko babitekerezaga nifatanyije n'abagerageje bikanga bagafata inzira y'ubuhungiro bagahunga ariko bakaba batahisemo guceceka ngo babe bigwayi bagahitamo kuvuga ngo reka dukore cyangwa se reka tuvuge kugira ngo ibyo twahagukiye kushaka kurema byo kuzazima burundu ndumva ntagarukira aho ngaho kugira ngo no kugucura umwanya wawe bwana Jean Paul urakoze cyane Benoit Umuhoza nta mwanya na sugiyeho ucura ariko iyo temonyaje yari ikenewe ndagira ngo ngushimire cyane kuko nkuko nabikubwiye biragaragara ko amateka ya Rwigema mu Rwanda basa nkaho bari mu nzira yo kuyasibanganya wakoze rero ugire ibihe byiza Benoit naho ubutaha.